njengira kandi kandi ukavuga ati nawe twara amabuye kuko nitwe byibura twashoboye gusunika turagundagurana nayo muri iyi myaka yose tumaze 30 ubu turi muri Rwanda 30 aho turimo twishimira iterambere ry'igihugu aho igihugu cyacu kivuye naho kigeze mu myaka 30 ishize batwari bato na Tony yari muto yewe hari n'abari bataravuka barahangara rero kuba muri iyo myaka 30 ishize Rayon Sports yaragundaguranye na APR tugashobora kugeza n'izo nshuro 30 nazinga uvuze mbifata nka success kubera iyi mpamvu APR igira imyaka ibimeze nkaho iriho yonyine twe twagize ibibazo by'amafaranga ikubisemo bya COVID ikipe imaze imyaka ibiri iri paralize nimvuga ngo iri paralize mu byumve mu buryo bwa finance kubona ahantu ho gukura amafaranga ntawe APR bari ikidakama ewa hana no mu gihe cya lockdown total lockdown nawe wemerewe gusohoka APR bifite ubushobozi bwo gukora imyitozo nkuru rabo ruteye mu gishanga nawe twara mu byere rero aba rero niba byumva bakumva nitwe tuki statistique tujyana nayo niyo mpamvu twicara ngaha tugahiga tukaganira umupira tukishima tugaseka twebwe twifata muri class A nabibabwiye hano tugiye gukina na polisi twebwe na APR nitwe dufite ubushobozi bwo kuganira ku kintu cyitwa igikombe cya shampiyona mu Rwanda twenyine abandi bajye baganira ku ntsinzi za match ngo turabatsinda uyu munsi ariko niyo avuga ngo ibijyanye n'igikombe nzajya mbiganira na Tony wenyine kereka niyo abatura kigihari kandi turakunigira ariko ifite kimwe nayo yanyuzemo gutya ikijoboramo nayo ihita isenyuka bikwereka rero n'ayo mayekipe yipima ku gikombe ashobora kugitwara agahita asenyuka igikombe cya shampiyona ni ikintu kigoye hano mufite namwe wari uvuze uti radiyo Rwanda mugize amahirwe yo kuhagera namwe mufite amahirwe yo kuba mufite abavugizi b'amakipe abiri ya mbere mu Rwanda ubu ngubu radiyo Rwanda muciyima noneho mwageraho kuvuga mukaba kasa mutwe kuvuga cyane ngabo Tony rero noneho natubwire kuba muri ekipe ya mbere successful mu Rwanda ekipe ya mbere ifite ibikombe byinshi imyaka yose tuvuze nyine muri Rayon Sports inshuro mwayitsinze kuba muri proud gutyo myaka yose nigeza ko niyo mpamvu hari unangana gutyo nasa gutyo iyo ni imibereho myiza ku bafana ntekereza ko bikwiye kuba bituma bumva bafite ubuzima bafite ekipe ya mbere mu gihugu ariko urebye n'ibiro bya Robben byariyongereye Robben kwagira ibibazo ikaba yagenda dutsinda mu byandi bya diri byo kudutsinda tubakamara imyaka ine tutabatsinda kubera ibibazo bya za COVID hari ibibazo hari abakinnyi dufite ubushobozi bwo kubagura ibyo bibaho ukanyagiriranwa n'abandi utariko ninjye wazandamye kubarusha akaba ari ujya tonira akaba ari ujya kwishusha reka we mubaze ibyawe bikureba ku rundi ruhande APR FC irarusha Rayon Sports amanota 10 ku rutonde rwa shampiyona birashoboka ko mwayitsinda hakajyamo 13 mugabo mubaye nk'abakontiri mu gikombe mu buryo budasubirwaho ariko nanone reka maze ngufashe ubivuga usa n'ushidikanya wenda bitsindagira vuga ko uyu munsi tuyitsinda tukayiruka kuko mugiye gukina muri amakipe arajye guhura ibyo ntabwo uri butume mbivuga Robben nubwo bafite yabaye ikiganiro Tony nawe Tony niba ari imyaka myinshi amaze atajya kuri radiyo yibagiwe ko babanze bakabaza kubona reka mubaze Tony nabanze yivuga iki na shidikanya mufite amahirwe yo gutsinda rero urakora ibyo kugera noneho abakinnyi itangazamakuru ryasuye abakinnyi ejo bundi mbere yari ahari kuri stade Kirenga Ishyorongi abakinnyi bose bavuze bagaragaje ko mu by'ukuri niyo batwara iki gikombe ariko bakagitwara badatsinze Rayon Sports kaba ari agahinda witwa Shaibub yaravuze ngo igihe badutsinze ibitego 3 ku busa kuri finali ya Super Cup twe tugiye kwinjira muri shampiyona nyine tugiye gutangira campaign ntabwo yinjiraga mu nzu ngo bikunde abafana baramubuhinze pe
uwitwa Nije na Clema ati gutwara igikombe tudatsinze Rayon Sports ntacyo byayimaze gutsinda Rayon Sports ni ingenzi cyane ngo nesheke imikino itanu mudatsinda Rayon Sports niki kidasanzwe mwumva ubu noneho muzanye ubwe ku ruhande rwa ekipa ariko no ku ruhande rw'abafana nuhe mwuka tugiye kubona twitege iki mukanya kiraza kwasunga ku buryo nibura iyo nyatsi y'imikino itanu yarangira none akoresheje ijambo ryiza rwose ndio ko bafite inyatsi ikintu cya mbere gena heraho iyo ushaka gutwara igikombe ubundi ubanza gutsinda ya makipe nayo agishaka wahuza uvuga uti amakipe atamanuka arimo hagati aho ngaho no kuyitondera kubera ko ashobora numvuga mbivuga ashobora kurekura ibyo byose ariko nk'abakinnyi bari b'abasinia bazi nka Shibubu yitwa Shibubu Sharaf Erdin Shibubu kumva ko afite inyota yo gutsinda Rayon Sports nuko azi ko ubushize bahura nayo arimo bitageze neza ariko wambaza guti niki noneho kigiye gutuma mutsinda Rayon Sports icyambere ubuyobozi bwiza Karimo ariko tubatsinda bitatu. Ubuyobozi bwiza. Mureberera abatage. Ugize neza cyane. Ubuyobozi bwiza. Ugize neza. Icya kabiri. Sobanuriye ngingo tone. Ubuyobozi bwiza. Oya. Iyo ufite ubuyobozi bwiza bwita ku bakozi bose. Uvuye muri bya bivugaga bya za Covid wavugaga. Emwe ntago muhura nabyo. Amva mbese. Ukaba ufite ubuyobozi bo motiva ubugero nk'ubu mu kazi kesha afite mwaremo mubonye yari shoronje afande sibi hari rwose that is a motivation message yarari yo so iyo uvuga ubuyobozi ni ubuyobozi bwita ku kuba kuboba abo bayoboshye noneho ntabwo burya intisi ariko nabanza mbira iki dutsinda bitatu kuri super preparations kubwari buhari preparations ntabwo zihera mu kibuga gusa ako kantu ngabavuze ariko nakano kinyenzi cyane kamusubizeho bwari buhari mu mikino ibireruka mutsindwa bitatu kusa munganya gusa amazi yishinganishije froger amazi yishinganishije umusubize ariko natwe umutoza yari mu cyashya ibyo ngibyo nabwo bigendera umusubize aha urashaka ko abazi bana amazi yishinganishije ubu ngubu buri muntu wese muri position ye ari settled. Uruva bitandu wahoze abapere ni cyongereza nabyo rero rwarahize. Wahoze ubaza Lorenzo. Wahoze ubaza Lorenzo ti muri Arabia kweli noneho urashikamye uruva. Ese mu Rwanda kandi mikoro Lorenzo tuyoboye. Ntabwo ndi butume munegurira wanje. Mikoro na zimanura dani mese se ntabwo munegurira wanje. Uruva rero nicyo kintu nashaka kubwira. So ubu ngubu rero aba ari abakinnyi bamaze kumenya agaciro kiriya k'iyi match uvuga ngo Shibubu yari match ya mbere Tadeo yari match ya mbere none nakibaze se kuki imboni match yashubije abantu mutwe ni ibiki niki kidasanzwe kumusobanurira agaciro n'ireme ry'uyu mukino byari ibintu bishyashya kuri we ari Froge ari bishyashya kuri we ariko uyu munsi ngabo muvandimwe ariko wagize neza wayifuritse apere ambaje niba igigura umukinnyi cyangwa ikazana umutoza udashobora kubwira derby igihugu ngo yumve vuba kuko Shibubu we are talking about umuntu ufite experience yakinye matches asimba na sukuba sukuba katayize n'unaga byumva ngo n'aga byumva sukuba katayize ari namakosa sukuvuga katayize aha adira batsinda no kuvuga ko umutoza ataraza agaciro kila derby ari umuyo ari president uravuga ko na president ataraza agaciro kila derby no kuvuga ngo ufite ibibazo no kuvuga ngo iriya mikino yose adira batsinda president ataraza agaciro ka derby abasinyi ntibari bakazi abatoza ntibari bakazi ushatse kuvuga hari gihe tugomba ni ingingo y'ubushobozi najya gusubira ntabwo ubushobozi buza mu kibuga ntabwo buza mu kibuga abakinnyi baragurwa abatoza barishyurwa ikipe bifite ibibazo by'ubushobozi gatsinda match mwarabazanye mumaze kubishyura ubageje mu kibuga niwabasoba ntibari bazi agaciro ke gato niba umukino wa mbere kuri ku ngoma y'umutoza Thierry Froger n'abakinnyi bashya abanyamahanga bari bajemo nyuma y'imyaka 11 ya perezida akinisha abanyamahanga Rayon Sports yari itsinze ibitego bitatu kusa umukino ukurikiye wari wa shampiyona mukanganya ubusa
maybe this one kwa ari progress y'ikipe apere siri gukora no mukumenyera yes reka bigusobanureho gakiye rero twambutse ikipe ya Lyon Sport kuri APR Football Club wari urimo bara match eshanu batadutsinda birashoboka ko hari buniyongereho nindi ikipe ya Lyon Sport yagitsinda APR za kimwe kubusa hakazamo intambara ngo igitego nikinjiye ibintu nk'ibyo nyuma ikongera igatsinda none ikemewe ike kuko ndi match twayitsinze bibiri bemera kimwe yamwe yibuka yibutare ruvuma yindura umupira yari kagatsindisha umutwe kuba ngo yararirye mu kanya kabisubiramo score irahinduka no kunganya bibaho ikigo bigize umupira w'amaguru ushaka kuvuga ngo habaye mo progress ngo APR yamenyeranye ngo niyo mpamvu twanganyije match ishize niba mubyibuka match ishize twanganyije twaburaga abakinnyi twabura twari dufite ibibazo by'abakinnyi ubu ngubu rero twari dufite ikibazo cy'umutozo ubuka kwari twari duhinduye Zerifana agiye gutangiranye na Mohamed Wade abakinnyi harimo ibibazo muri management ubu ngubu dufite umutoza muri match esheshatu zikurikiranye Mohamed Wade nawe utaruza agaciro ka derby oya nagaruka utayimenya arije kwe ubwo nasabusura kuri agiro yawe kwe instala philosophy kwe instala philosophy muri ye usubiye kuri agiro wewe wari kuvuga ku buyobozi ngo ubuyobozi ngo byasabaga ari abakinnyi ari ikintu byo vanga umukinnyi nka Shibob umukinnyi umutoza ka Wade Utazi yo filozofi umutoza hatari kutoka Ufaransa yo twazanye arimo arakubita umuhisi n'umugenzi umutoza nka Wade umuhisi n'umugenzi ninde musaze oya tufite ndi kukusa wana mancha sisha tuziyo kwa tutinze mesha ni statistike nzizi fine mukande gato enda tulaza tukinjira mu kibuga nariga na dufasha gusesengura mu kibuga ni hari gusa icyo wamenya nuko mu bakinnyi muri abakinnyi twavugaga batsinze APR FC ibitego bitatu kuri kimwe kubusa mukino wa APR FC igitego ntabwo bikunda ubwo campaign nyine yatangiraga iyi sezo abakinnyi benshi ba Rayon Sports ntabwo bagihari in fact abakinnyi batanu babanje mu kibuga yego ntabwo bagihari kandi Rayon Sports mubarimo kubanza mu ngubu ntabwo higanjemo aho yaguze n'abari sanganiwe bisobanuye ko harimo abakinnyi babanzaga hanze kuri ekipe ya APR FC turaza kwigarukaho 11 ntabwo byari byagafatishe neza 11 mutoza amaze kumenya 11 be Thierry Froger kandi yijeje abafana ko azakinisha Shibobo ndetse na Victor Mbauma akababanzamo bombi ku munsi w'ejo ngo niba aricyo bisaba ngo abafana bagaruke ku kibuga ni ingingo ikomeye cyane birasa nk'aho mutoza agiye kwiyambura ububasha bwe mu kujyana 11 be kugira ngo nibura abafana baze ku kibuga tunaraza kutubwira impamvu isaba guhenda hinda abafana kugira ngo baze ku kibuga ekipi yo gutwara rwa shampiyona n'amanota 10 yose y'umwitangirizwa ni ingingo ikomeye cyane turaza kugaruka mu kanya gato cyane wari uvuze ku bakinnyi banjye badahari yego ku bakinnyi banjye badahari ariko reka manze nk'umuntu ukora kuri Froger uzaba uriza kubanza n'ikipe yuzuye ikintu mukundira buri Froger ni umutoza mwiza agaragaza urwego rwo hejuru wako iyo ari gutondeka 11 be abo ugomba gushyiramo utuntu dutuma musigara mubyibazaho urumva inshuro yatondetse 11 abantu bakavuga ati umva ko bavuga niba abandi abafana bashaka muri ubwo buryo bwo kuvuga ngo abafana ngo baze ni kuri match ya polisi y'igikombe cy'intwari byabaye mwarabibonye 11 barimo abo bose bapanze neza ku murongo ikipe isigariko ariko nta kibazo reka njye nigire ku ikipe yanjye bariyo ntindaho twabuze abakinnyi ni ukuri kw'imana Rayon Sports yabuze abakinnyi bakomeye sindi buze kukwanda mining igitekerezo cyawe kuko iyo umutoza iyo ekipe yaguze abakinnyi ikabagura amafaranga menshi umutoza wese utoje Rayon Sports akabashyira mu kibuga bigaragaza ko hari level nziza ariko hari itandukaniro hagati y'imikino individuel n'imikino ya ekipe umupira rero oya shakwa perfect cyane n'umuntu uzana board cyaki tableau iriho gurutse ama tactique ibintu byinshi aba yaraye yicaye yararimo ambwira ngo namaze amasaha 5 muri iki cyumweru niha isaha ya buri munsi yo kureba match ya APR buriya match y'iminota 90 iyo ikase gukuramo imipira yarenze gukuramo iminota yo kuvura usanga match isigaye iminota 59 ni kuri kwa stade yarakozwe muri Premier League impamvu musigamo na muna bana bongeraho na iminota myinshi baravuze ngo buriya basanze hakinwa iminota 61 si muri Premier League yacu rero wasanze iminota 59 atwebwagira 50 ni rero we yarambwiye ati nje nihaye match imwe ku munsi ari ba match za APR aba yabyize byose iyo aje ragasanga bamwe mu bo akorana nabo ngo nanjye ndimo muri staff ye hari umuntu umwe wenda utakoze akantu yagomba kuba yakoze ku gihe biramurakaza cyane ibyo byakubitanye nuko hari media hari amakamera barabifata
ariko mu kazi biriya bibaho arije namwe bakoresha banyu arije bakubwira ati oya sinumva ibi kuki bitagenda you see ntabwo ibi disclosing ngo ninde utakoze ibyo yagomba gukora ni ari ngo ukomeze neza muri ukomeze neza byarangiye rwose na umwari mu ngongo umwari mu ngo ari ibintu ngo yare amubwiye ati ari naze ni kinyi batize kuza nyakwenda tikera ya mabura ahiza yo imijeri imijeri yavuza guhuha inzove Wanaisharinza abanyamakuru ni ako kantu ari numutoza w'umuperfectionist arashaka ibintu byose bikorwa ku gihe bigakorwa neza harakata ari kagenze neza rero gato biramushubira murakaza ariko mwiboroke urazwi ibona uyu munsi n'imana ngabo ukivuga ku byabatoza abafana ba Resport bavuze ngo hari ingingo yizanye ngo bashaka kubaza gato nyine nabwo wenda bijyana na derby cyane ko ni muri Resport baravuze ngo babwire ku kintu kijyanye na Mohamed Wade bifite wasiye ihagaze gutembera sport cyari muri Rio toza wungirije uravuze ngo clearing ikintu cya Mohamed Wade muri Rio sport Mohamed Wade uko nagisubije ntabwo byahindutse ni Mohamed Wade n'umutoza wungirije wa Rio sport utari mu kazi kubera karwaye avuga ko arwaye afite ibyangombwa bya muganga bimwemerera karwaye equipe ya Rio sport yirukana umuntu kuko arwaye n'umutoza uhembwa iyo mwumvise ngo Rio sport yahembye Mohamed Wade ayabayaya bose. Imodo kandi ndi kubikubwira ko nyina afite ibyangombwa byemeza akarwaye. Ararwaye avuga ko arwaye. Inzu arayishyurirwa imodoka aracyayifite akazi aracyanahe. Yungirije Jean Remet. Abakuru avuga ko Jean Remet yamwanze senga bona abantu. Medicare iba burya bose nta uzundi. Itegeko ry'umuri muri vuga ko ipo medicare itagomba kurenga itajya hejuru y'amezi atandatu. Atandatu ntarashira. Icyo ni kuvuga nyine biravuga ko Jean Remet ntabwo azi. Ntabwo azi Mohamed Wade. Kuko ni barakorana. Jean Remet kuva yahagera ntabwo arahura na Mohamed Wade ngo umukinyi witwa Agogo kugira ngo mubimenye nge sinzanye mboherereza payroll umukinyi witwa Agogo Rayon Sports nihemba izamuhemba umukinyi mwatandukanye n'umuhemba yagize impamvu za famille ya presence ubuyobozi aregareka ngo nk'urugero ubu yaranagiye Etienne Nzinga mu kwezi kwa 12 ya presence impamvu z'umuryango aragenda mu kwezi atari mu Rwanda ibyo bibaho ari giye ushobora kuza ukereka ubuyobozi umuyobozi wabo ntabwo twatandukanye ni umukinyi wa Rayon Sports wagiye ku mpamvu za famille kandi aracyafite amasezerano ya Rayon Sports ari ongoing ntabwo turi bafata igihe cyose kubera ko rigana ngo bakora umwanya wo gusesengura iyi derby akababwira n'ibyo mu kibuga ariko tukaze no kubona umwanya wo kuvuga noneho settings za stade na sikaho uko zimeze n'uburyo abafana bagomba kwinjira protocole bisobanure cyane ahubwo reka mbaze ngo mbaze akuzenda tumaje ibyo mu nzove ariko nawe ibyishyoro ngi mutoza yaravuze yavugisha itangazamakuru ku munsi ariko tubwire mutoza ngo atondeka 10 ngagende kujya abafana bashaka nicyo nyine ko mubice ni muramwaza nyine mutoza cyambere yagaragaje ko atumva nayo impamvu afana babaye bake ku kibuga ntabwo nabwo ntabwo baza harabanza ariko ni bake mu mikino iheruka banyamakuru batese ko bivugwa ko icyo mupfa ari kudakinisha abakinnyi bashaka nko kubanza kuri atake Shibubu kandi Mbaoma ahari ati nibisaba kumbanzamo Mbaoma na Shibubu kugira ngo muze ku kibuga nzemera mbikore icyo gitutu cyaturutse he abafana byagenze gute ba PFC kuba bamo kubana nabo ibyo ndahamya neza ko nta mufana wa Faces Forge ngabimubaze ahubwo byavuye mu kiganiro n'itangazamakuru nyuma ya match abibazwa n'abanyamakuru barayimubaza so nta kundi yari kubasobanura icyambere nuko umufana ariko nka final touch umwanzuro wanyu mu gwe ugasanga aho ngaho habaye maradroit ibyo bintu bajyaga bikora iryo jambo bajyaga barikoresha kuri Arsene Tuyisenge yego navuga ngo urabona azi gucenga ni muremure afite imbaraga ara pressing ibintu byose ubona arabikora ariko ikintu cyanyuma hanyuma se ukabona ikintu cyanyuma kirabuze Joachim Ojeda dukine fazare n'imikino imwe ya fazare turu mbere yuko agenda adutsindira ibitego bitatu muri iyo mikino Arsene Tuyisenge amaze kudutsindira ibitego bitanu mu mikino amaze gukina kandi
ari kuva Joachim Mojera yirindwi cyangwa umunani muri yo ngiyo yanyuma Joachim Mojera amaze kugenda amaze gutsinda mu bitatu hari n'ibindi bibiri yari yatsinze muri faza y'amasimbuzi bivuga ko birashoboka ko hari ikintu yari afite tutabonye iyo ufite umutoza abikubyariza umusaruro kandi kwa bakinyi baragiye barebe nibibababaze tuba mu buzima bumeze gutyo twebwe ntabwo tumeze nka peri ikidakama nibyo nagiye mbasobanurira reka ngufungire ikidakama ridashira babikoresha uko bashaka reka ngusobanureho gake Kiyovu Sport mu myaka ibiri ishize ntiyatsindaga peri ho manda we yabahokwe Kiyovu Sport iri kubura itike yo kujya kuri match ni ukubera iki se haza n'ingingo y'amafaranga icyo ni cyapeye ngiye ni realistic kandi turi kuganira bitandukanye nakuba kuri umuntu azavuga ngo turabica ngo turabica ngo turabatsinda birindwi oya tuganire eya umupira apeli ifite amafaranga niyo mpamvu twebwiye turi bwakire nk'uku tubinginga tuvuga ati bareye mugura amatike muze kuri stade kuko salary y'ukwezi gutaha wasangara aho ngo ikipe izari kuru nuko nguko ibintu bimeze ikipe yavuze abakinnyi ariko irakoresha abifite irababyaza umusaruro kuko dufite umutoza mwiza hari umutoza rero twane yitwa Julien Met ni umutoza w'umufaransa w'imyaka 42 Julien Met yavuye mu ikipe muri Congo Brazzaville yitwa AS Otoho Doyo umutoza w'ikipe y'igihugu ya Djibouti ubu ni umutoza nta kindi yasubiza avuga ati njye ndi umutoza icyo ni icya mbere ndi umutekinisiye so ngomba kureba ndashyiramo uyu kubera izi mpamvu ariko bitavuze ko abafana aricyo kintu nkuko wari uvuze uti kibabuza kuza kuri stade ya buriya habamo facts nyinshi cyane utekereza ko ari iyihe mpamvu abafana icya mbere buriya match z'amumebyizi kabone nubwo mwakina saa kumi n'ebyiri ntabwo ndahaga twese imirimo isorezwa rimwe ntabwo ubwanyu mwihereho muragenda hagagira abandi babasimbura mu studio ku buryo radio itavaho so ntabwo dusoreza imirimo kimwe twese icya kabiri buriya n'ikirere hari igihe umuntu ajya kuza kuri stade aba ati irahanutse nabaho urugero ejo bundi dukina na Etoile de l'Est mwabonye ko hakurya impamvu hari hambaye ubusa abafana bose bahise bimukira he hano hatwikiriye kubera imvura yari irimo igwa ndimo ndagwingira nyinshi cyane ntabwo utaza kuba nka biriya bashinja ngabo oya ni urugero cyane ndimo nguha kuko ntabwo navugira abafana cyangwa ngo mvuge ariko naguha urugero ariko abafana batazi impamvu yarayizi kandi kubyo Clema yaravuze ngo Clema ni umukinnyi nawe babiri batuye reka ngufashe wenda tunafashe n'abayobozi ba peri bamenye emisiti wasihari n'abafana bataza barimo kubyuka kamaze neza igitekerezo cyanjye arimo ndaguha fagitisi zitandukanye naguha n'urugero nk'ubu ushobora kuba rugiye kuva mu rugo n'urugero imvura igahananuka ugakererwa kubera iyo mpamvu mu kazi kandi bitagutumizeho mu by'ukuri ari ikirere umuntu akaba yaragiye kubura ngo atagiye kuza kuri stade imvura ikamutangira yajya kuza akavuga ati n'ubundi bageze mu gice cya kangareka ikindi cya kabiri ikindi umuntu ashobora kurebera muri izo ndorerwamo akavuga ati niba amarangamutima cyangwa se ibyiyumviro byanjye mbona badashyiramo runaka ubwo nawe nabo ngo bakamuha akavuga ati aya ntabwo nirwa njye ni ingingo nyinshi zitandukanye zituma umufana w'ubwe yaba akavuga ati reka mbere ndetse kujya kuri stade kuko baranabyibuka benshi bari baravuze bati APR idakinisha abanyamahanga tubaye twigendeye ariko aho babagaruriye baragarutse reka icyo Clema yavuze wari ugiye kongeraho Clema yaravuze ati nanjye sinzi impamvu abafana bataza kuko nawe arabibona kandi kipe ariya n'umutoza ejo bundi yarabivuze mu kiganiro itangazamakuru yarabivuze ati nanjye sinzi na Tonene ntabwo wamenye impamvu muri make nubwo ngendayizi nubwo ntazi muza ati ngabarayizi ngabarayizi nubwo mfana bapere ku kibazo cyo kubona abafana bari batakiza ku stade ari nyagatare ejo bundi stade yari izo bari bakore yari kongira impamvu tubwire impamvu oya ntabwo se kagabo robera tubwire impamvu aba muye fani karabuse ikiza ndakotinga umuntu muri Uzuko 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 uz
rwose hamagara Samu uri ugurisha amatike eh agwe statistika ka mumbabari nawe urashaka agwe statistika ureba abantu ba peri ureba avuge bamaze kugura umuke oya ndakubwira ni simba yimo nje kugura itike bamubaza ikipa fan oya none sino oya byibura ndavuga ngo akugire abamaze kugura amatike yako n'ubwo nafo uze kureba umwamba fita kabazo hamwe nzakugumaza nsubize mu buryo buri cyo ahubwo ahubwo oya wende gade jambo Oya wemerewe kubihakana abanyarwanda ibyo suka bihuza gute no kwabafana bakaza kuri stade nibyo cyangwa ngo nabivuze neza iyo udahakanye uba wemeye no kuvuga ngo birashoboka ko Apple yaretse ibyo bintu ndakubajije ibyo bihuza gute birashoboka gute no kwabataza kuri stade reka bihuze birashoboka ko ubu ngubu bitagikorwa ibintu byo kugurira abafana amatike banze barabiretse abafana bakavuga ati Tirekana twe tubyihore. Umuntu urimo ikintu cy'ubuntu kagira ukagikora murabipfa. Uzibeshye uho umuntu amafaranga y'ubuntu. Ahora kareka nkwanze. Ibyo bigeze bino bana. Ah, cyose cyane iyo bavuta ugufite. Ubi hakanye ubwo nari. Ntabwo byigeze bino. Ibitarabaro ni bike. Ntabwo yigeze kugira abafana amatike cyangwa ntabwo yigeze hagira kugurira. Reka giye ngo basi. Tageze kibaho gende cyo cyo. Umufana. Ikipe ni mwishitse cyangwa urugero Apple irakiriye. Yakiriye Etoile de l'Est. Hanyuma ikipe ihindukire ikugurira itike. Nyine ibyo ni usano n'urugero guhaye muri wowe ni se cyari gusubiza mu buryo bworoshye nje no guhaye ibyo ntabwo byabaye nje guhaye ibyo bworoshye Apple yakiriye Etoile de l'Est hanyuma Apple ihindukira igura abafana amatike ibyo ngabo nawe ari kuvuga ngo ibyo ndavuga ngo ati wenda kugira mu stade bisa neza reka dushaka kuna abafana barimo dukore ibyo byose baba bahari ntabwo mutonda amafaranga ntabwo amafaranga ya mbere mu kandi gatonga baraza tubwira uburyo biteguye uburyo stade iteguye abafana baraza kwinjira sanga